Ninkusiga ukagenda. Knowless araririmba shawe, ukajya ngo ijwi riraturuka mu gahanga. Rimwe nigeze kuvuga ko no buriya ni inshuti yanyu nawe nore uba urimo guhebeba, ni ibiki? Ninkusiga ukagenda. Ngweke yampfiriye ari we afite bangahe se uriya mugabo we? Wajya ni impyiko y'ihene. Ntabwo mututse, ni umugabo w'uyu mugore mvuga uri muri filime, ntabwo ari uwa Knowless. Aha ntabaza bisi. Ye, muri make urumva, okay, ndatangiye. Kandi nimvuga ngo ndatangiye, ntimukagire ngo hari ikindi gutangira kubarya. Nzanira amazi sha, ayanyu ndayatangiye, simbabeshya. Kandi wumva mbatangiyeho. Rwose mwihangane kubarya ayanyu, ariko aho kujya kuri muhaze kwidumbaguza, reka mbabwize ukuri, mujye muza hano buryo ubuzima. Uve yumize nyerisha atanga zingi alanizanga wenge chenge chingilongo mingi fongo laifenge Donnie ni amazina we. Filime dutangiye yiswende Takashi Kasheshire Jimmy Wangate ni amazina we, ayo ni amazina y'amashinwa. Teke chenge saniri dosingi ni amazina y'amashinwa. Nuko tuyitangiye filime, izina ryayo ritari ryageraho. Dutangira dute bantu bakuru? Filime nge nayitangiye, bayinzaniye nonaha ngo ni ikinyejana, nanjye ndavuga ni muyizane niyakora, barambwira ngo iragukorera. Donnie Yen, action director, yayoboye ijyanye n'imirwanire, ibijyanye na action, urumva. Noneho sibyo, mureka yanyu nyaryi. Peter Hosuni ni izina, Peter Hosuni Chani ni amazina. Wuziya filime nuko yiswe, urumva. Nimubona umugeri wa mbere mumenye ko yanyagiye. Imana ifashe barwane gusa, nyarye mwishimye kandi ngo mukubite nkayabara. Turatangiye, turatangiye, simbabeshye, buri uko mufana nkayarya. Donnie Yen, ariko mumpa make sha, mumpa kamurari kabisa. Ukuntu munezerwa sha, mwakaye mumpa menshi, urusenda nirwo rubagenza. Mana nyagasani! Okay, murakoze cyane, murakoze cyane, murakoze cyane. Dutangirana umugabo n'umugore nk'uko mubizi mu rugo utari wakundaho. Umugabo rwose azinduka ashengerera, afite umudamu ariko basa n'abarara mu kabati. Dore ahantu umugore aturutse. Filime iraje rwagira tekinike zabo shabo, ushaka kugira ngo umenye ibyabo. Uko dutangiye abantu bakuru sibyo. Noneho ubu ngubu ngiye kuyarya mbihereye mu mizi, igikorwa nyirizina gitangira mubara yanyu.